reka tubifurize ibihe byiza mwe mwese bakunzi ba Women of Impact Show tubaha ikaze nanone mu kiganiro cyacu twizera ko mumeze neza aho muri hose twicaye kuri Saint Famille Hotel niho turimo kuganirira Saint Famille Hotel delightful stay at the city center and beautifully designed hotel in Kigali Saint Famille Hotel is the perfect choice for your family and business trip. Our services include accommodation, recreation facilities, restaurant and bar, conference facilities, office to rent. Saint Famille Hotel, delightful stay. Mu biganiro tuganira nkuko mubizi tuganira byinshi bitandukanye ariko tukibanda ku ngingo zigera kuri eshatu twibanda ku bijyanye n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina tukarebera hamwe inda ziterwa abangavu tukarebera hamwe kandi n'ubuzima bwo mu mutwe uburyo twabungabunga ubuzima bwo mu mutwe bukagenda neza ibi bibazo tuvuze ni bimwe mu bikurura ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe ariko nanone ntawarika kuvuga ko nk'igihugu cy'u Rwanda gikora byinshi bitandukanye haba gushyiraho amategeko haba gukurikirana amategeko kugira ngo tubashe kurangiza no kurwanya burundu ibi bibazo uyu munsi rero turaza kurebera hamwe cyane no gutinda kuyujyanye na GBV ariyo mpamvu twagiriwe amahirwe yo kwakira umwe mu bakurikirana ibi bikorwa bya hafi akaba ari umutumirwa wacu ni Assistant Commissioner of Police Teddy Ruyenzi nibaza ko ari mu mwanya mwiza cyane w'iki kiganiro kuri ubu ngubu uretse imirimo itandukanye yagiye akora muri police mwagiye mumubonamo kuri ubu kandi akaba ari umuyobozi w'ikigo cy'intangarugero mu karere kikaba gishinzwe kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina n'irikorerwa abana tubahaye ikaze muri iki kiganiro funded twishimiye kubana namwe yego iki ni ikiganiro Women of Impact cyakira abagore bazanye impinduka zikomeye mu muryango urumwe muri abo bagore kubera ko ni gake cyane umuntu ashobora gutekereza umugore ushobora kuba ugeze ku rwego ugezemo rwa police abantu twakuze twumva ko police ni kujya muri police inzego z'umutekano n'imirimo yagenewe abagabo nk'uko context yari imeze dutangira ikiganiro cyacu mwebwe mwatekereje gute kujoininga police muri abagore murakoze cyane ndongera gusuhuza abaduteze amatwi n'abandi bose bashobora kuzumva n'ikiganiro kuko kigenda kinyuraho yego ku minsi igenda isimburana nkuko mwabimbiye ariko ngushimira cyane nawe gutekereza mu by'ukuri kuduha uyu mwanya muri polisi y'igihugu kugira ngo twongere tuganire n'abanyarwanda n'abandi baturarwanda ndetse n'abandi bose bifitiye akamaro kuri iki kibazo cy'ihohoterwa rishingiye ku gitsina cyangwa se n'irikorerwa abana burya birajyana ngende rero kuri ku cyo warumbajije navuga ko polisi nayo ngiye mu 2000 tangira ngo murabizi ko ari nabwo yatangiye mu 2000 ariko abayitangiye bose ubwo bari bagitangira bari basanzwe bakora imirimo ifitanye isano n'ibyo polisi ikora abo nibo batangiranye nayo na nyuma abandi bose bagenda baza turafatanya turakora yewe rero ninjiyemo muri 2000 navuga ko mu by'ukuri numvaga ari akazi nkunze byagiye bitangazwa yuko polisi igiye kujyaho ababishaka bose bajyamo ariko noneho nari umugenzacyaha na mbere numva mu by'ukuri ni ibintu bifitanye isano n'ibyo nkora kandi n'ibyo nkunda gukora ninjiramo rero muri 2000 twari bake cyane nk'abagore bake rwose byari tubariye ku umubare w'abapolisi b'icyo gihe byari hafi y'ubusa
ariko tumaze kugera mu rero dukora akazi yego muri rusange nkuko polisi yacu polisi y'igihugu ishinzwe ishingano y'ibanze ari ugucunga umutekano w'abantu n'ibintu byabo mu buryo butandukanye haba harimo ari umutekano wo mu muhanda umutekano wo mu mazi umutekano wo mu ngo zacu umutekano aho dutuye hose yego hose bikakorwa mu byo butandukanye mujya mubibona yego ari abo bapolisi bari mu mihanda ari abakora za patrol ari abafata abanyabyaha ari abakumira ibyaha aho hose rero umuntu yagiye yisangamo kandi ukumva urimo urakora inshingano neza ubwo nagiye mu icyo gihe nari umudamu ukiri muto yego mfite umwana umwe ariko mbyariramo abandi bana uburyo mu gukora izo nshingano zose murumva ko ninjiramo natangiriye uriya twebwe akazi kacu kagira ibyiciro yego yego dukorera mu byiciro dukorera hamwe n'umuntu umwe ni ukuvuga iyo wavuze ati polisi ikora amasaha 24 kuri 28 uvuga ko dukora nk'umuntu umwe ndakora mugenzi wanjye akansimbura gutyo gutyo kugira ngo akazi gakomeze kagende neza navuga rero ko muri iyo myaka yose natangiriye ku bitete byo hasi kita police constable umuntu agenda azamuka uko agenda abishobora gukora ababikuyobora bareba bati ibyo byose uyu muntu yakongera akajya ku rundi rwego kugera aha ngaha aho igera navuga rero ko mu gukora ku kazi ka polisi muri izo muri ibyo byiciro byose navuze n'ibindi byinshi kuko nk'uko nabivuze nyine abarimo kugarura umutekano cyangwa se kureba ngo umutekano urubahirijwe bigakorwa mu buryo bwinshi harimo izo patrol harimo kureba ngo public order mu bantu abantu barakora mu buryo bufite umurongo nta disorder irimo nta kavuyo ibyo habamo ibikorwa byinshi harimo gukora amajoro harimo gukora amanywa aho gukora mu mvura mu zuba mu bihe byose navuga rero ko muri iyo myaka 23 maze muri polisi ibyo byiciro byose nagiye mbikoreramo ariko ntacyo byabangamiye nk'umuryango wanjye ngira ngo hari ubutaha tuzakorana ikiganiro n'abana n'umugabo n'inshuti burya nabo baba bakwiye gutanga ubuhamya bati kuba ari umupolisi ntacyo byatubangamiye tavuga rero ko mu by'ukuri ni uko nguko ni akazi numva nkunze kuva nkatangiye kugeza n'uyu munsi kuko mu by'ukuri dukora babisobanutse umusaruro wabyo ugaragara neza ibisigaye bakashaka uko bihuza n'umuryango n'izindi nshingano nk'umugore zigomba kubahirizwa kuko iyo bitagenze neza nyine hari bimwe bipfa yego akazi rimwe urakica nanone ugasanga umusaruro ntugenze neza abakuyobora bakabona ko mu by'ukuri utatanga umusaruro uhagije ndetse twebwe nk'abagore iyo utabikoze neza ntabwo biba wowe tete yego uzi ko tutaragera kure cyane ngo byitirirwe umuntu wabikoze ku buryo bibaye twe ahubwo iteka avuga ati tedi yagize atya abagore usanga abagore bose ugiye cyangwa se uteye impungenge n'ubuyobozi uvuga bati twakongera umubare mwinshi ati buriya yabinaniwe birashoboka ko abagore badashobora kubishobora niyo mpamvu rero dukora uko dushoboye kose kugira ngo dukore akazi uko bikwiye tugakore neza nanone n'imiryango yacu ikomeye isugire igende neza muzi ko umugore mu muryango nyarwanda nanone afitemo umwanya munini wo kugira ngo umuryango ugende neza yego impamvu nari mbikubajije ni no kugira ngo tuze kugaruka ku babyeyi hari ababyeyi atekereza umwana wanjye kujya muri polisi ni umwana w'umukobwa oya cyangwa se n'abagifite nyine iyo myumvire yo kumva umukobwa hari ibyo atashobora umugore hari ibyo atashobora niba afande tedi yarabishoboye amaze muri polisi imyaka 23 aratubwira ko ahuza inshingano ze ariko nanone ntibyice n'inshingano z'umuryango bisanzwe twabonye uretse kuba warakoreye mu Rwanda nigeze kubona inkuru yo mu 2019 mwagiye kubungabunga amahoro ku isi ndetse munahabwa igihembo kigaragaza ko mwakoze neza uwo murimo wanyu tugaruke ku bagore muri rusange b'abapolisi b'u Rwanda n'abagore bashimirwa no ku ruhando mpuzamahanga ubona ibanga ririhe ryo kuba umugore w'umunyarwanda kazi w'umupolisi aragera no ku rwego rwo gushimirwa ku rwego ruri mpuzamahanga nibyo nyine nakubwiye ko twagiye dukora inshingano nyinshi zitandukanye ndakandura n'ababona ku mihanda naho hose wari uvuze uti umuryango w'abanyarwanda cyangwa ababyeyi bumva umwana
w'umukobwa atajya mu gipolisi ngira ngo ni ibintu bimaze gusa nk'ibigabanuka iyo myumvire imaze kugabanuka kuko bavuga bata nabandi bagiye mu turimo uko warwivuze rero nibyo nyakwa perezida wa Repubulika y'igihugu cyacu yatanze uwo mwanya ngira ngo ni hari mu nama rusange y'umuryango w'abibumbye asezeranye umuryango w'abibumbye ko azatanga itsinda ry'abagore rijya kumufasha kugarura umutekano muri Sudani y'Amajyepfo nuko nguko twagiye muri 2018 niba ari urugendo rurerure kugira ngo nyine ishyirahamwe b'abadamu bumvise imiryango yabo ko bagiye kuba kure yabo ku mwaka wose haraba bafite abana bato ariko nyine bageze ku gihe wamusiga nta gihe cyaba haraba bafite ibibazo bitandukanye by'abagore ariko iryo tsinda ryarakozwe ryari ry'abagore gusa harimo n'abagabo bake ariko inshingano nini byari ukuvuga ngo ni itsinda ry'abapolisikazi b'abagore nyine b'abapolisi b'abagore rigiye kugira icyo rikora mu kurwanya iryo hohoterwa muzi ko Sudani y'Amajyepfo imaze igihe ifite ibibazo by'umutekano haba harimo rero muri wa mutekano twagiye kurinda harimo no kuvuga ngo nafasha abagore muri South Sudan guhindura imyumvire kumva hari icyo bakora mu kugarura amahoro mu gihugu cyabo nibyo ngibyo rero twagiye turakorana n'ubu iryo tsinda riracyajyayo tugenda dusimburana buri mwaka twabikoze neza rero abo bagore barimo n'abakobwa nta kibazo kidasanzwe twagize ari ukugarura ibyo tuze navugaga ahantu hari amakimbirane buri kanya baba barwana baba bapfa ibintu bitandukanye imyumvire amoko amakimbirane ashingiye ku gitsina hari igihe habaga nk'imyigaragambyo y'abagore gusa twajyayo twavugana nabo ukabona mu by'ukuri hari icyo bitanze kinini cyane biruta ko wenda hari kujya y'abagabo ukabona hari icyo bitanze ku buryo hari icyo byamaze kinini na n'ubu n'abajyayo biracyatanga umusaruro ufatika kandi uhagije bavuga rero yuko mu by'ukuri kujya mu gipolisi uri umukobwa njye navuga ngo abakobwa bose bashoboye bumva babikora baze bajye mu gipolisi cyane cyane ko ubu turi no mu bihe byo kwakira ababishaka iki kiganiro gikozwe mu bihe byiza ni umwuga mwiza kuko mu byo dukora haba harimo ibibazo by'abadamu bijyanye n'umutekano muke ari abawuteje ari n'ababikorera ku buryo rero biri gukemurwa n'abakobwa n'abagore bagenzi babo bitanga umusaruro wihuse tuvuga ngo n'abagabo ntibabikora barabikora ariko iyo ari abadamu barimo bakukemura ibibazo by'abagore bagenzi babo birihuta bitandukanye n'indi myumvire ikunze kubaho ngo abagore umugore ku mugore ntibikorana sinzi aho byaturutse yego ya turabyumva ariko mu by'ukuri ni ibintu bidafite ishingiro rya gihanga bishoboka ko umuntu njye na Edit twagirana ibibazo ariko bidashingiye ko twebwe turi abagore nk'uko nabigirana n'umugabo w'ingenzi wundi bivuze rero ko njye mbona rwose mu myaka amaze mu kazi ka gipolisi iyo umudamu aje kugana ubona aruhutse akavuga akimarayo cyane cyane ko byinshi aba akubwira nawe hari iby'ubunyuramo ukabyumvikanaho rero navuga ngo muri iki gihe turimo twakira abashaka kujya muri polisi y'igihugu nabwivuga ngo abakobwa bashoboye ni mu mutwe ni mu mbaraga imbaraga sina nyinshi cyane mu by'ukuri kuko kwicara ukumva ikibazo cy'umuntu ukagikemura ariko mu buryo bwa gipolisi kuko warahawe amahugurwa ni ibintu bitakomeye cyane bitananira uwo ari we wese hari icyo wari ubajije uti ibanga ni irihe bituma tubishobora icya mbere jyewe iteka mvuga ngo ni ukugira ubuyobozi bwiza ni ubuyobozi bwiza mu by'ukuri perezida wa repubulika igihugu cyacu atumara ubwoba abantu bose mu byiciro byose uretse n'abagore gusa mu byiciro byose aravuga ati buri wese nahaguruka akora icyo ashoboye kandi iteka yumve mu bwo bushobozi navuga rero icya mbere ko ari uwo murongo yatanze noneho n'ubuyobozi bwacu bwa polisi bukaduha nabwo uwo mwanya wo kuvuga ngo reka dushyire abagore muri polisi tubahe amahugurwa tubabe hafi nakubwiye ko mu ntangiriro abagore bari bake noneho mu buyobozi nta n'abari bari abo bake nabo barabingiye ari bato cyane batari mu myanya mu by'ukuri ifata ibyemezo ariko abari barimo baravuze batereka tubarere tubazamure tubigishe
tubahe ibikenewe byose ngo babe abapolisi beza bakora neza nk'abandi navuga rero kwibanga iryo ngiryo ariko none akabaho n'inyigisho nk'izi zose turimo aho ugenda ureba abandi bakore babishoboye bashoboye ibindi bikorwa ndetse binakomeye cyane kurenza ibyo muziko no turimo turajya mu munsi w'intwari yego muziko ko no mu rugamba rwo kubohora igihugu cyacu harimo abagore yego bityo rero ibyo byose yubikomatanyije biguha imbaraga zo kuvuga ngo akazi kose gashoboka ka gipolisi nagashora urakoze cyane reka tuninjire no mu nsanganyamatsiko uyu munsi turi buze gutindaho cyane kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina ihohoterwa rikorerwa abana uri umuyobozi w'iki kigo ntangarugero ariko cyo muri mu karere duciremo tumenye iki kigo gikora gute mukora gute kugira ngo iki kibazo cy'ihohoterwa rishingiye ku gitsina ihohoterwa rikorerwa abana ribashe kuranduka burundu ni ikigo kiri muri polisi y'igihugu cyafunguwe ku mugaragaro muri 2016 mu kwezi kwa 11 kikaba cyari cyaturutse mu bitekerezo bitandukanye byagiye bitangwa n'ibihugu byinshi kuko byabonaga u Rwanda rugeze kure mu kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina cyane cyane no mu guha abagore umwanya cyangwa se imbaraga n'ubushobozi bwo kuba nabo bakwisanga mu buzima bwose bw'igihugu yego rero u Rwanda ruratoranwa kugira ngo abe ariho iki kigo cyubakwa gihuza ibihugu bya Afurika bigera kuri 54 yitabiriye inama twita yari conference Kigali International Conference Declaration KICD yabaye muri 2010 nayo yafunguwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika noneho ibihugu byose 50 bigera kuri 54 bya Afurika byari byitabiriye haza gufatwa umwanzuro rero ko iki kigo cyubakwa mu Rwanda yego kirubakwa kirafungurwa hakaba mu nshingano nyamukuru ari ugukora ubushakashatsi kureba uko bihagaze ubundi ihohoterwa rishingiye ku gitsina rihagaze rite haba mu Rwanda haba no muri ibyo bihugu bindi rikorwa rite hakorwa iki ngo rihagarare noneho nyuma y'ubushakashatsi hakabaho kugenda abantu bafata ingamba dufatanyije yego dufatanyije n'izindi nzego bungarutse hano iwacu mu Rwanda dufatanya n'izindi nzego zishinzwe umutekano ndetse n'izindi nzego z'ubutabera kugira ngo tubone icya mbere amakuru makuru amwe tuba tuyafite nka polisi ariko hari ayandi aba afitwe n'izindi nzego ubushinjacyaha inkiko ubugenzacyaha siko nabwo buri muri RIB icyo gihe gishyirwaho ubugenzacyaha bwari bukiri muri polisi yego ndetse na isange one stop center ari bukiri muri RIB ariko ntibivanaho ko abantu bakorana n'ubundi navuga rero ko inshingano nyamukuru nizo noneho no gukomeza gukorana n'abandi bafatanyabikorwa kuko ubona ko ikibazo cyo kurwanya ihohoterwa ntabwo cyakwiharirwa n'urwego yego bisaba ko abantu bakorera hamwe habamo rero kureba abandi bafatanyabikorwa bose bafite izo nshingano kugira ngo dukorane turebe ibyavuye muri bwa bushakashatsi hakorwa iki ni iki kitarakorwa kuko u Rwanda rumaze igihe kinini ruri muri iyi gahunda tugeze kure igisigaye ni ukureba ngo niki twakongeraho kuko biracyahari biracyahari kandi byinshi ariko nanone ibyagabanutse ni byo byinshi noneho hakabaho no gutanga amahugurwa kwigisha abantu kubaho ari abapolisi bakora muri ako kazi cyane cyane twebwe ni ugukumira yego ni ugukora ibikorwa ni ugushaka ibikorwa byose twakora bikumira kuba ibyo byaha by'ihohoterwa byabaho tukigisha rero abapolisi n'abandi bantu bose bari muri iyo sekita cyangwa muri icyo gikorwa cyo kurwanya ihohoterwa mbese ngira ikibazo uburyo mushobora kubihuza mu bihugu byose wavuze uti hari intambwe u Rwanda rumaze gutera tubona ibihugu byinshi biza kwigira ku Rwanda baza kuri Isange One Stop Center
biga ibyo tumaze kugeraho ihoterwa ishingiye ku gitsina kandi rijyana n'umuco hari imico umuco hano iwacu tutagira umuco wo gukeba gukata abakobwa ahandi bikaba bikitwa ihoterwa ariko abandi bakumva ni umuco wenda niba ubushakashatsi bwarasohotse bugaragaza ibyo bintu byose ntabwo mbizi ariko kubihuza bizoroha bishakashatsi buracyakorwa nkuko ntabwo burasohoka kubera n'iki cyorezo cya COVID-19 cyajemo habayemo imbogamizi nini cyane ku buryo hashize imyaka igera kuri 3 abidakorwa neza uko byagakozwe kuko ubundi haba inama rusange buri mwaka buri gihugu cyo kikayobora hari yabereye muri mu Rwanda rwarayikoze Algeria, Maroc, Uganda, Malawi, ubu niza Korea ikurikira ariko kuva kubera COVID iyo nama yindi yagomba kuba muri 2020 yo kureba aho bugeze no kureba intambwe ikurikira byaterwa rero nta izo nama iyo nama ntago yabaye bashize imyaka 3 ariko twebwe mu Rwanda ho twakomeje gukora mu bishoboka byose kugira ngo ibi bintu bihagarare cyangwa se bigabanuke ku buryo bwose bushoboka navuga rero ko ubushakashatsi mu by'ukuri butarasohoka ariko buracyakorwa n'ubu natwe twatangiye kongera kubibyutsa ngo nubwo ubwo buri region buri mu karere butarasohoka ariko twebwe iwacu tugira icyo dukora turebe intambwe tumaze gutera n'isigaye uko ingana kugira ngo bihagarare turebye tugarutse hano iwacu mu Rwanda ihohoterwa rishingiye ku gitsina n'irikorerwa abana rifite iyihe shusho mwebwe nk'abantu mukurikiranira hafi hari byakozwe yego ariko riracyahari mubona ishusho imeze gute iyo uroye cyambere twakongera kwibutsa abadukurikiye yuko iryo hohoterwa ari igikorwa cyose gikorewe umuntu gikorwa kimugiraho ingaruka mbi kimukorewe gishingiye ku gitsina haba bikozwe mu buryo bw'umutungo haba bikozwe ku ihohoterwa nyine gufata ku ngufu cyangwa gusambanya abana n'ibindi byaba sare rikorewe ku mitekerereze ibyo byose tubifatirwa mu ihohoterwa rishingiye ku gitsina bigakorwa kuko uri umugore cyangwa kuko uri umugabo bigakorwa mu buryo butandukanye ni byinshi urabizi hari amahugurwa twahuriye ubushize byaravuzwe rwose birahuye hari uku hari ikoreshwa amagambo rikisha umuntu bugufi rikugira kwambura agaciro rikakwambura agaciro ugasigara nawe wumva koko wa mugani nta ntege nta bushobozi ufite ariko biterwa n'amagambo mabi ukomeza ubwibwirwa n'abo mukorana cyangwa n'abakuyobora hari rikorerwa mu ngo bishobora gukorerwa ku mugabo cyangwa ku mugore ariko ibyinshi bigaragara ku bikorerwa abagore birimo aya magambo twavuze birimo ibikorwa birimo gukubitwa birimo kwangizwa mu buryo butandukanye navuga rero yuko mu by'ukuri ni byinshi ku buryo utavuga ngo tugeze kure cyane ku buryo byahagaze ikindi kigenda kigaragara nyine n'iryo rinini ihohoterwa rikorerwa mu kazi aho nyine udashobora guhabwa akazi mu by'ukuri ushoboye ugashoboye batoya ubwo ari umugore nabaritse kandi ako kazi wenda kari butange n'ubumenyi burenzeho cyangwa se ari nicyo biri bikwinjirize mu buryo bw'umutungo irindi nyine nk'uko twavuze rikorerwa mu ngo nabwo hari igihe barishingiye ku mutungo ugasanga natanga nk'urugero hano iwacu usanga abantu bakubitwa usanga abantu ejo ubundi tumufashe nko mu minsi ibiri ishize ndumva hari cases zitari munsi y'icumi nabashije gusoma aho umugabo n'umugore barwanye hakabamo ubusinzi ariko ubusinzi burya si impamvu yo kurwara kuko abasinzi bose ntibakora ihohotera ahubwo bibagira ngo umuntu yabigennye akavuga ati ngiye kunywa n'indangiza baravuga ati ngiye kumunywera usanga rero mu by'ukuri ngo barwanye agakomeretsa umugore we cyangwa umugabo kubera ko yanze ko agurisha urutoki ko yanze kugurisha ihene muri abagore twebwe nyine ntabwo ari ukwitaka abagabo nabo bazatubwira rimwe uzakora ikiganiro turi nk'abatatu yego ku buryo tujya impaka nubwo njya mbona zitarangira ariko usanga twebwe dutekereza cyane ku muryango yego kuvuga uti ihene nigurishwa umwana ejo azabona amafaranga y'ishuri ejo azabona umwenda wo kwambara ejo azabona
ugasanga rero wenda umugabo we amadeni yabaye menshi mu kabari ati mfite itungo ryanjye byose ababyita ibye yego ati mfite itungo ryanjye mfite umurima wanjye mfite imodoka yanjye mfite inzu yanjye nshobora kugurisha ngakuramo ibyo kwishyura aya madeni yose ntibanabiganireho ibyo nabyo ni irindi hohoterwa abantu kutaganira ukaza gusufata ibyemezo uti umugore biba iyo utaniyubatse yego ngo ubushyemo kuvuga uti umugore wanjye abana banjye tuzajya tujya inama n'abantu guhera ku mwana wawe w'imyaka ubasha kumva no kuvuga ugomba kumufata nk'umuntu mu by'ukuri ukamugisha inama muri gahunda zose mugiye gukora z'umuryango wanyu kuko akenshi ntihoterwa rihera rikaza kuzamuka niyo urikoze mu kazi buryo uri umuyobozi iba ari uko utaha uburere bwiza mu muryango muri iyo mikurire yawe no mu myigire yawe nkavuga rero ko iyo habuzemo kuvugana nabyo bitera bituma nyine byahoterwa bikomera ugasanga ari abantu barazira ibyo barapfa ibyo ubundi ugasanga biraterwa n'ubuharike n'ubushoreke n'ubusambanyi bituma nyine umuntu atagiha agaciro wa wundi bari kumwe twavuze rero ibyo byose ku buryo usanga uburyo ari byinshi twavuga ko hano iwacu bihari mwari mumbajije mbese bihagaze bite biracyahari biragaragara ari nayo mpamvu nshimira ubukangurambaga tuba turimo gukora yuko ntihabura abantu bangahe bavuga bati ubu ibintu kubihagarika ngira ngo ubushize twarebye nko mu itangazamakuru ubwo ariho turi dusanga hari igihe tuvuge nko mu itangazamakuru runaka umuyobozi wacu yumva inkuru ishyushye ubundi iyo niyo keke yanyu inkuru ishyushye iri burebwe n'abantu benshi kusomwa n'abantu benshi byihuse avuga ati uriya mugore ntabwo yashobora kubikora bigende neza uko mbishaka kugera ku musozo akoherezayo wa mugabo ubwo rero urumva niya myumvire navugaga n'ahandi hose sindi buvuge mu itangazamakuru gusa n'ahandi hose abantu bakorera umuntu agomba kureba ubushobozi bw'umuntu iyo utaburebye uba urimo nyine uhohotera cya cyiciro kinini twagaruka rero ku rikomeye cyane rikorerwa ku gitsina aho usanga abantu bagifatwa ku ngufu mu mago bagafatwa ku ngufu n'abahacumbitse bagafatwa ku ngufu n'abahakodesha bagafatwa ku ngufu n'abavandimwe ndetse noneho hari ibikomeye bafatwa ku ngufu n'ababyeyi ngira ngo nitubona umwanya atari no mu kiganiro tuzajyana gusura santere iri hari ikabuga ifite abo bana b'abakobwa bafite ayo mahohoterwa harimo abagiye bahohoterwa na basi basi bababyara ugasanga agiranye amakimbirane na nyina yasigara n'abana be b'abakobwa agatangira kubangiza gutyo ndumva hari n'ibyo twasomye ejo bundi mu binyamakuru hari n'ibyo twumvise muri ibitangazamakuru bica kuri YouTube by'umwana nawe wahohotewe abandi bana baracyategerwa mu mazigira bava ku ishuri nabo bagafatwa ku ngufu abandi baracyarebwa igihagararo gusa iki gikobwa kireshya gutya kingana gutya nta kibazo akamushyira mu rugo ngo amugize umugore kandi ataruzi imyaka nyine cumi n'umunani imyaka nayo baza tutayivuzeho yuko ari umuntu wese utarengeje imyaka cumi n'umunani aba ari umwana ubu ngubu noneho we bisabwa ko aba agomba kurindwa bikomeye cyane birenze tukiri kuri ibyo rikorerwa ku gitsina nyirizina twavuga ko n'abakuze bagenda bafatwa ku ngufu umusore agacyaho avuga ati hari umukecuru uteguka kugira ngo we ntiyamvugirize induru ntari bundwanye agafatwa ku ngufu izo nazo ni keseze zigenda ziboneka ariko ntibikiri byinshi ntabwo bikiri byinshi nk'uko byabanje ariko noneho iyo ibikomeye kurusha ibindi ni uko hari n'igihe biva mu rupfu biva mu rupfu wa mugore akica umugabo we cyangwa umugabo akica umugore ni uko yanze ko agurisha inkoko ko yanze kumugarurira amafaranga yakuye mu isoko ugasanga ni ibintu bibi cyane kuko iyo wishe umuntu uba wirengagiza abantu benshi cyane bari inyuma ya wa muntu kuba bariho kubera we iyo agiye guhinga bakeza hari abantu barya bakiga bakabaho kubera ko yakoze ibyo byose iyo rero umwishe ngo ni uko mwagiranye utubazo mu rugo uba uhombeje igihugu uhombeje umuryango mugari nubwo nawe uba wihombeje kuko haba harimo igifungo nawe uba ugiye gufungwa kuba wakoze icyaha gihanwa umuryango wawe ugasanga urahatakaye ariko nanone hari abajya gufata ku ngufu cyangwa gusambanya abana ku gahato
babona binaniranye neza neza kuko rimwe na rimwe abanamuzi baba batuye mu gice kimwe ikarangira namwishi nabyo n'ibintu biri kugenda bigaragara ndumva biremezwa neza ariko ndumva ari umukobwa wishwe mu cyumweru gishize mu burasirazuba biracyagenzurwa biracyakurikiranwa ariko bishobora ko bifitanye isano n'ibyo ku buryo rero kwigisha bisaba ko tuguma guhuzaho tugomba gushyiramo imbaraga ntituvuge ngo twebwe u Rwanda twatangiye kera ushobora gutangira kera ariko ntugera aho washaka kugera vuba niyo mpamvu tugomba gukomeza gufatanya gukorera hamwe n'ubu bukangurambaga bugakomeza sinakubwira ngo imibare irangana icya kuva mu gihe kingana gute ariko iriho gutegura cyane biracyahari noneho kuko dusohotse no muri iki cyorezo cya COVID-19 hariho ingamba zikomeye zatumye abana batajya no ku ishuri baguma mu mago ariko haraho byageze umuntu akaba ashobora kutembera muri karitsiye muri karitsiye icyo gihe naho ihohoterwa ryarazamutse cyane ishingiye ku gitsina irishingiye ku mutungo ku mitekerereze naryo ryarazamutse kuko abantu aho kwisanga mu rugo rumwe ngo bajye inama y'icyo bagiye gukora nyuma y'uko imirimo yari ihagaze mu buryo bugaragara kugira ngo n'ikindi gihe nitugwa mu kibazo nk'iki tuzabone noneho dufite ingamba zihamye zisobanutse z'ukuntu tugomba kurinda ayo mahohoterwa. Hari ikindi kintu gikunze kugaragara wenda ashaka ko tuganiraho ku bijyanye n'ihohoterwa rikorerwa abana. Irikorerwa abana b'abahungu basambanywa n'abagabo izikazi meze gute ese murimo murabibona cyane ko turi buze no kurebera hamwe ibijyanye n'imyumvire ese ababyeyi bakwita gute kuri aba bana twari tumenyereye kurinda umwana w'umukobwa bakakubwira kana kawe kagakobwa karinde ariko uyu munsi hari inkuru ziba zivuga ko abana b'abahungu nabo basambanywa iki kibazo muragikurikirana murakibona mu maraporo akorwa wenda n'urwego rw'ubugenzacyaha kuko mufitanye imikoranire bimeze gute murakoze cyane ni ikibazo cyiza kiri butumenye ni wa mugani wawe mu buryo bw'imyumvire n'abantu babasha kugira ibyo bahindura bimaze kugaragara nubwo na mbere byari bihari ariko biragenda nabyo bisa nk'ibizamuka ukuntu uburyo usanga nyine cyane cyane bikorwa n'abakozi ariko nabo abashyitsi bari mu mago ugasanga nyine barasambanye abana b'abahungu badukurikira abavuga batize bikorwa bite usanga babasambanye baturutse inyuma ariko itegeko rirahari itegeko rihari rirengera abana b'abana ntabwo rivuga ngo ni umukobwa cyangwa ni ukuvuga ko n'ababikora nabo bagomba kumva ko amategeko akomeye ubutaha tuzaza dufite imibare muri buri cyiciro kuvuga ngo byibura mu gihe kingana gutya habonetse cases zingana gutya ndibaza kuri ikiganiro cyari nk'intangiriro n'umusogongero tuzagira igihe tujye tugenda dukomerezaho twereka abantu kuko uko ibintu bihagaze mu buryo bw'imibare ariko rero birahari cyane gusa turaza nyine kujya mu ngamba no mu biki tuze gusanga nyine kiri gukorwa kugira ngo bitaba byinshi kandi bitakomera bitanakara cyane kuko ibi byo ni nabishya gusambanya umwana w'umukobwa by'abantu bamaze kubyumva ko ari icyaha gikomeye nubwo bikomeza kugaragara nubwo bikomeza gukorwa ariko ni ku rugero ruri hasi ugereranyije n'uko byari bimeze ubu rero ubwo hajeho icyo kintu hari abantu urubyiruko runakurikira cyane rwemera rukunda bakaba aribo bavuga bati twebwe turisambanira n'abagabo bagenzi bacu bakwiriye kwibuka yuko abo barimo kubwira harimo abanyabyaha babikorana nabo babyumvikana ariko bibuke ko ababyumva cya mbere ni bake n'ababyemera bake cyane hanyuma noneho kuri babandi batabyemera ariko bafite muri bo ibintu bya kriminalite burya mu buryo bwa kriminalite cyangwa hari ubushakashatsi bwagaragaje ko hari umuntu wivukira yumva agomba gukora ibyaha yego akiba n'iwabo baba bafite ibintu byose yatongana n'umuntu gato akaba aramwishe hari umuntu uba ubyifitemo ubwo rero iyo bakora ririya niba ari ugutangaza niba ari ukubishyira hanze ngo birebera gusa ngo viyuzi ngo amafaranga azabona muri ibi bitangazamakuru byo
bya online ntarebe icyo biri bugire ku muryango nyarwanda komukamo niyo wajiburayi niyo wabikorera ariko bigaruka mu Rwanda mu gihugu cyane bagomba kwibuka rero ko kuri babandi bafitemo iyo kamera yo gukora ibyaha bashobora kubikoresha basambanye abana babo bakaba ariho babonera ibyishimo ariko bangije umwana mu byo rero bwo kubivuga bwo kubikora sinzi niba ari iterambere niba ari bishingiye ku biki ariko bagomba kwibuka ko umuryango nyarwanda twese tuwushinzwe kuwubungabunga yanabikora regashobora kubikora kandi atabyasashije ngo bitere ihungabana cyangwa ikibazo muri babandi bumva babikoresha mu kwangiza abana wenda tugaruke noneho ku bijyanye n'ibikorwa mukora byo kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina rikorerwa abana mukurikije imyumvire abanyarwanda dufite uko mubona wenda tugarutse kuri iki kihohoterwa rikorerwa abana ese ka wenda zigenda zigaragara mubona ababyeyi bo babyumva ko ibi bintu biba mu muryango abana bashobora gusambanywa cyangwa se bitewe n'ibihe turimo ababyeyi barajugunya ntabwo babyitaho ego ikigaragara nyine isi irimo irihuta umuntu wese arashaka kujyana nayo cyane cyane ndavuga babandi ndetse bavuga ko ari n'abanyabwenge cyangwa ko basobanukiwe apana ubwenge bwo kuvuga ngo ni bwo mu ishuri afite lisansi afite icyo ariko ba bantu basobanukiwe barabona aho isigana yuko ugomba kwiga yuko ugomba gukora cyane kugira ngo ugire icyo ugeraho usanga rero kenshi inshingano zacu nk'ababyeyi dusa nk'aho mu by'ukuri abana twabarekeye amashuri abandi tubarekera kwifatira ibyemezo ariko tugarutse mu Rwanda mu gihugu cyacu ngewe ku giti cyanjye n'ubwo bushakashatsi butarasohoka mbona harimo ikindi kibazo nyine cy'ingaruka za jenoside yakorewe abatutsi tugenda tugira uburyo umuryango wari wagutse wari wagutse ukagira nyoko wanyu ukagira nyogosenge wa mugore yaba yagiye gushakisha wa mugabo yaba yagiye gushakisha umwana ukagira nk'umusika none ubu ngubu ntabwo ufite ntabwo ufite urasiga umukingiranye cyangwa se umusiri ku gasozi aho nugaruka rero iriwe byabaye kuri wa mwana urumva ko ari byinshi gusa nubwo bimeze gutyo abantu bagomba gukomeza kwiyubaka ukavuga uti umwana wanjye niwe Rwanda rw'ejo niwe Rwanda rw'ejo niwe uzatanga umurongo mwiza kurushaho ndetse wowe dufite uyu munsi w'igihugu cyacu kugira ngo gikomeze kibe cyiza navuga rero ko ababyeyi mu by'ukuri turi mu ishuri nyinshi cyane ikindi cyagaragaye ni uko ndetse hari aho kubifite batekereza ko guha umwana ibintu ukamusiga mu cyumba cye wamushyiriyemo televiziyo wamushyiriyemo kompiyuta wamushyiriyemo ibyo ari buryo ibyo ari bumwe bihagije ariko ahubwo nicyo kibazo kinakomeye cyane kuko ntuzi ibyo areba kuri kompiyuta yego uzi abo barimo kubiganiriraho uba ukwiriye kubimuha ariko ukanakurikirana twakoze polisi y'igihugu yakoze ubukangurambaga bwo kurwanya ibiyobyabwenge mu kwezi gushize kwa 12 cyane cyane muri ibi bigo mpuzamahanga by'amashuri byigisha mu buryo mpuzamahanga tuganira n'abana icyo ni kimwe mu bibazo batugejeje umwana yagutinyuka yakwegera ati rwose njyewe mama na papa simbaheruka none se ati icyo koze mfite mu cyumba cyanjye bampaye televiziyo bampaye tablet ndebaho ibyo nshaka ariko mbura uwo mbaza ibyo nabonye niyo rero tubonetse ntabwo twicyanga umubaze se wiriwe ureba iki wabonye nk'ibiki akubaza ibibazo ibiko nabibonye bivuze iki nawe umuha umurongo mwiza ujyanye na bya bindi uba wamusigiye ngo yigire nkavuga rero ko mu by'ukuri hakenewe umwanya tugomba kuwushaka ariko nkabahamya ko n'ubuyobozi bwacu waba ubireba yego ubuyobozi bukuru kugira ngo kuri aya masaha yongereweho yo gutangira amashuri n'akazi yego ngira ngo kimwe mu byabiteye haba harimo no kuvuga ngo ababyeyi babona akanya niba nijoro wabuze akanya muri bubura akanya ka mu gitondo ntabwo aya masaha twahawe ari ayo kuryamira mubyuke saa mbiri ngo njye ku kazi urabona ngo aya masaha nabyukiragaho kare kare niyo nzabyukiraho ariko ngira igihe cyo kureba umwana kureba uwo twashakanye bimeze bite yaraye ate yaramutse ate imitekerereze y'imezi ite kugira ngo ugire ibyo ugarura mu murongo tugomba rero kuyakoresha kugira ngo
aba bana bacu turushaho kubigera no gusobanukirwa ibibazo bafite tunabasobanurire ndetse ibyo tudashoboye nanone icyo nshima cyane services z'imitekerezo yo mu mutwe nazo zimaze kuba nyinshi ibyo udashoboye ugane abo bahanga bagufashe kumwumva umwana bagufashe kumuha umurongo kumugarura mu murongo bitarangiye tugarutse rero afande kuri ibi bintu byo gusambanya abana b'abakobwa tugenda tubona umubare w'abana b'abakobwa baterwa inda basambanywa bagaterwa inda bari munsi y'imyaka y'ubukure igendetse nk'iyongera ugereranyije n'imyaka ugasanga imibare yo kugabanuka iriyongera amategeko arahari ahana iki cyaha ariko haracyari ikibazo cy'imyumvire yababyeyi n'umuryango cyangwa se aho umwana akomoka kuba bageza uyu mwana mu butabera ese niki mwafasha mwabwira ababyeyi mu buryo bwo kugira ngo kuko iki cyaha nikidahanwa biragoye cyane kugira ngo kizacike navuga ko bitiyongera cyane bikabije ni byinshi cyane yego ariko igihe byiyongereye cyane ni muri cya gihe cya COVID-19 abana batiga ndetse biza gukuraho yuko banareka amashuri benshi hafashwe rero ingamba nyinshi ndetse ku nzego z'uturere n'imirenge bashyiraho za komite zo gukurikirana abana bose batewe inda ngira ngo byari bitanzweho umurongo n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu ariko hari n'ibisanzwe bikorwa ariko bitari bihagije buri uturere no ku mirenge hashyirwaho izo komite zo gukurikirana mu by'ukuri abana bafite ibibazo kuko abenshi barasambanyijwe tureke n'abatewe inda baricecekera yego uziko ibintu byinshi bitanakorwa kuzabona imodoka ikujyana cyangwa moto cyangwa igare cyangwa no kugenda n'amaguru hariho bitashoboka ngo ubashe kugera ku butabera bwose ko bwakabaye ujye kwa muganga kuri Isange One Stop Center ugereyo dusizagire mu bushinjacyaha ubone uko ujyayo igihe cy'imyaka itatu ni kinini hari henshi byagoranye gushyikira ubutabera bwose ariko nanone byinshi ni n'ibyacecetswe kuko umwana gukurikiranwa byari bikoye ndetse n'uyu munsi nk'uko wari ubivuze na mbere ya covid byarakorwaga imibare ari myinshi ariko navuga ko mu by'ukuri ubona nkurikije imibare uko imeze bisa nk'ibigabanuka cyane cyane ko abantu bari kongera kugenda babasha gukurikira ari radiyo ari televiziyo ari ibiganiro mu midugudu muzi ko ubu nyine hari ikiganiro buri cyumweru kwa kabiri cy'umuryango buri midugudu yose irateye ikaganira kuri ibi bibazo ndetse ikihoterwa rishingiye ku gitsina cyane cyane rikorerwa abana kivugwaho cyane ku buryo usanga rwose hari icyo burimo gutanga bigabanuka navuga rero ku kibazo mwarimu uvuze cyo kugira ngo bahabwe ubutabera bwuzuye icya mbere ni uko hariho kwigisha abana b'abakobwa bato yuko igihe cyose ugikoreweho icyo kibazo ugomba kubivuga ntihabeho gutinda kuko uko utinda niko wabikoze acika kuko n'ibimenyetso bimwe bigura bitakara tugashishikariza rero nyine abo bakobwa kubivuga kare kugira ngo bizafashe ubutabera mu gihe kiri ikindi ni uguhabwa ubufasha bw'amategeko basobanukirwe ese ni intanga ikirego ni ibiki bindi bisabwa kugira ngo bitegure gusa muri Isange One Step Center babonerayo serivisi zose ku buryo navuga ko dosiye ihava mu by'ukuri yuzuye ariko ntiwavuga ngo ni ijana ku ijana haba hashobora kubonekamo amadosiye amwe n'amwe aba atameze neza bituma kugira ngo akurikiranwe mpaka bigere mu nkiko uwabikoze ahanwe wenda bigorana cya kabiri cyagiye kigorana cyane ni ugutinda kubivuga nyine ababikoze bagacika ikindi ni uko ababikoze batera n'ubwo abo babikoze ugasanga ni abantu bishoboye abacuruzi abakozi ba leta abayobozi b'ibigo babikoreye ku banyeshuri abo babyeyi navuze umwana bakamutera ubwoba rwose hari uwo twahuye mu gihe gishize avuga ati ngewe papa yambwiraga ngo nimba ivuga azahita nca umutwe kandi ninjye nawe turarana mu nzu abandi bazajya kubimenya n'ubundi umutwe wanjye wavuye yego ati mbaho muri icyo kintu kimeze gutyo kuzageza sinzi ukuntu yaje kwibohora mbese amuvaho abona uko abivuga birakurikiranwa nubwo yari yaratorotse
aho zabonekera gutabera buza azishurije icyo cyaha yakoze cyane ko biriya byaha ntago bisaza ego bisaza byashyizwe mu byaha bidasaza rero navuga ko kugira ngo abone ubutabera bwuzuye bisaba yuko n'ababyeyi bamuba hafi ababyeyi saba mu byaye gusa nabo bantu bose batuye mu mudugudu muri a polisi twebwe tugira abantu bitwa komite community policing committee cyangwa komite babita policing mudugudu abo bantu baba bashinzwe n'umutekano mu by'ukuri mu mudugudu harimo n'umuyobozi w'umudugudu iteka tubashishikariza kutanga amakuru vuba kandi ku gihe kugira ngo byibura hagire ibyibanze bikurikirana rwo mwatubwiye byinshi cyane ku bijyanye n'ihohoterwa ririho noneho turebe ese umuntu wabaye mu ihohoterwa iyo mu mwakiriye mwamubona yarahuye n'izihe ngaruka ziterwa n'ihohoterwa iryo ari ryo ryose umuntu ashobora gukorerwa icya mbere nabonye rigira ingaruka ku mitekerereze no ku myumvire umuntu ugasanga arigunze bakabona ko abantu bose ntawe wo kugirira icyizere uhari kandi urumva ubuzima bugirwa n'uko ufite abantu uganira ufite abantu ugezaho ibibazo byawe ugasanga rero habayemo kukwigunga habayemo no kuvuga uti ubuzima ndabona bundangira ndetse bigeze aho bamwe bashobora no kwiyahura nk'abo bana b'abakobwa nakubwiraga twabashije kuganira muganira rwose afite morale yari yakiriye kuko n'ibintu bimaze igihe bamwe kuri bamwe bibaye ariko akagira cyo ukabona arimviriye ararize cyane kavuga ninzi ko wabimenyereye wabisohotsemo urumva rero ko ari ikintu kitanakira vuba si ikintu gikira vuba gifata igihe kirekire mu by'ukuri kikangiza umuntu wese umuntu wese ni ukuvuga imitekerereze ye imikirire ye imikorere ye ugasanga nyine no kwiteza imbere ntabwo bishoboka iyo uri muri icyo kibazo kimeze gutyo nyine izindi ngaruka ni uko hari n'ubwo atakarizamo ibice bimwe by'ubuzima cyangwa se ugasanga aranapfuye no kwicwa nabi twabivuzeho ugasanga ubuzima bwe buratakaye nyine burarangiye ariko noneho ugasanga cyangwa na bamwe niba yigaga nabyo birahagaze icyo gihe nyine birajyana na bya bindi byo kwiteza imbere mu by'ukuri rero ihohoterwa rishingiye ku gitsina bibe ku muntu mukuru bibe ku mwana bigiraho izo ngaruka zikomeye ubikora we iyo uri musambanya umugore cyangwa umukobwa cyangwa umwana uba uba wibereye mu byawe biri burangire ndetse mu kanya gato ariko uwo uri mu bikorera bimugiraho ingaruka z'igihe kirekire cyane nk'uko nari mbivuze ni byiza burya ko n'ababikora bafite n'izo gahunda zo kubikora n'ababikoze bumva mu by'ukuri icyo kibazo uko kiremere bwacyo hari n'igihe abikora nyine atazi ko izo ngaruka zishobora kubaho kubimenya rero ni ngombwa cyane kandi ni byiza ko bamenya yuko bitakariza umuntu mu by'ukuri ukubaho ikindi navuga nko ku bana b'abakobwa n'igihe avuga ati ntabwo nzashaka yego sinzashaka umugabo niba ari uko bameze abagabo b'abahungu abagabo bose akababonamo ko ari babi muri ubwo buryo cyangwa se akagira no kuvuga ati nazashaka umugabo akamenya ko ibi byambaye ni imyumvire n'iya mitekereze navuze ihita yangirika ku bana b'abahungu ashobora no kuvuga ati sinzashaka umugabo yego akabona umugore nta kintu maze bikaviramo biriya tubona nyine ngo umuntu yashaka ngo umuntu mugenzi ngo igitsina mugenzi we yego ni iterambere baramba baraba twumva ariko umuntu aba akwiye kuguma gutekereza ugashyira mu nyurabwenge neza neza uko avuga uti uyu muntu tutazabyarana ubundi ibi bintu wenda ugiye kumubwira hari iby'iyobokamana yavuga ati imana sina na yego ariko ushobora gushyiramo ubwenge bwawe nawe ubwawe ukumva ko hari ibitekerezo bikwiye kugarurwa mu nzira nziza ibyo hoterwa rero hari igihe rikujyana muri uwo murongo n'ubundi narasambanyijwe ntabarwa na mama wanjye reka nikundane n'abakobwa n'abagore cyangwa se abahungu nibo bankoreye ibi reka uwo murongo akawufata kubera igikomere afite izo rero ni zimwe muri izo ngaruka ariko zigira haba n'ingaruka ku mutungo ku mutungo twabivuze ingo zigasenyuka cyangwa se umuryango ugasenyuka kubera yuko n'umwana wawe umwe yafashwe ku ngufu bigendeye kuri ya myumvire ishingiye ku muco rimwe na rimwe njya nibuka nyine hamwe na hamwe twagiye dukora za intervention zitandukanye cyangwa interventions ugasanga rwose umuryango wanamwirukanye
yagizwe gufatwa ku ngufu yagizwe guhohoterwa bishingiye ku gitsina cyangwa se yananiranywe n'umugabo kubera ko yabona bishobora kuva mu rupfu amakimbirane bafitanye ariko ababyeyi batuya ntuzakandagire hano ukomeza uzerera iyo ngiyo agahura niho waba uri na mukuru ukeneye nyine gusubira mu muryango wawe bakakumva mukabyumva kimwe ariko wa muco nyine gifite iyo myumvire hamwe ntibinakunda ahandi ugasanga utakaje akazi kuko uvuga uti hari ahantu nagiriye ibibazo ntabwo ushobora gusubirayo aho mpurambwirwa amagambo adasobanutse ya sexual harassment twavuze aho bagora gumeze kugaragaza ko ntacyo nshoboye kandi igihe numva nishoboye mbishoboye ukahava ariko ubutakaje akazi yego ni igisubizo uba urimo wishakiye ariko ubutakaje akazi usubiye inyuma mu iterambere ingaruka rero ni nyinshi cyane ariko zikomeye cyane twavuze ko zirimo mu rupfu yego ariko tudatinze rinde se harimo no kwandura indwara indwara zishingiye ku mibonano mpuzabitsina harimo na za zindi zidakira yego zimaze no kuba nyinshi harimo hepatite C cyangwa B harimo sida harimo ibindi byinshi cyane indwara nyinshi zimaze kwaduka zandurira mu mibonano mpuzabitsina ugasanga umuntu we yari yaririnze uko ashoboye ariko undi muntu nyine araje abimukoreye batabyumvikanye batabivuganye amwanduje ibyo birwara ikindi rero navuga ni uko tugarutse no kuwabikoze iyo agiye gufungwa mu by'ukuri ni amaboko abatakaye bibe ku muryango bibe ku gihugu bibe aho yaratuye bibe mu byo yakoraga ni amaboko abatakaye kuko aba agiye kugururwa igihe runaka imyaka hagati y'umwaka na burundu bitewe n'uburyo icyaha cyakozwe uwo muntu rero igihugu kiba kimuhombye ku buryo rwose ubona ingaruka ni mbi cyane twasaba rwose ko mu by'ukuri nubwo tubuze ari kubivugaho ko umuntu yakwifata ku buryo bwose bushoboka akareka gukora ibikorwa bijyanye n'ihohoterwa rishingiye wenda niho turi buhite twerekeza hari ibikorwa bitandukanye haba polisi y'u Rwanda haba inzego zitandukanye z'abafatanyabikorwa banyu mu kurwanya iri hohoterwa ingamba ziriho ubona zarashyizweho ni izihe harimo amategeko wenda uraza no kutubwira se amategeko avuga iki kuri iki cyaha cy'ihohoterwa wenda tutarengera no ku ngamba ubundi amategeko avuga iki nk'uko nabivuze kuko bikorwa mu buryo butandukanye n'amategeko agenda anyurana bitewe n'uburyo wabikoze niba wenda wakoze ishimisha mubiri washatse ishimisha mubiri kugira ngo uhe umuntu akazi ubwo bifite igihano cyacu niba se wahoteye umugore wawe ngo abyara abakobwa gusa cyangwa abahungu gusa bifite nabyo igihano cyabyo biri mu itegeko uhohotera umuntu umuziza yuko abyara igitsina runaka niba se wasambanyije ku ngufu umwana ufite ibihano byabyo niba wasambanyije ku ngufu umukecuru umusaza umuntu ukuze uri mu zabukuru ufite ibihano byabyo niba kandi wabujije umuntu uburenganzira ku mutungo bifite ibihano byabyo ariko navuga ko byose ibihano byabyo biva itegeko navuga ko rihari rya 2008 ryagiye rivugururwa bigera muri 2012 n'andi mategeko aracyaza aracyavugururwa bitewe n'uko ibyaha bigenda bikorwa navuga rero ko amategeko yarahari n'inzego zirahari yego ikintu nanone twakwishimira n'uko niyo byacecekwa ariko ni ikintu rwose kidahera burundu bigeraho inzego zose uko zingana hari inzego z'abagore hari inzego z'urubyiruko hari izo community policing committees zinavuze hari ubwo nabanje kujya mu zindi nzego ntaragera mu z'umutekano ku buryo rero ubikoze byanze bikunze amaherezo arafatwa navuga rero kandi noneho amategeko agatangira kubahirizwa yego amategeko rero ahana ni hagati y'amezi atandatu igihano nabonye kigufi bitewe n'uko byakozwe hari biba byoroheje bishobora guhanishwa ayo mezi ariko hakaba icyanyuma ni igihano cya burundu yego iyo wasambanyije umuntu udakomeye mu mutwe iyo wahoteye umwana wawe mubuza no kujya kwiga n'ibindi ibihano bigiye biri muri iyo myaka ingana gutyo 10, 15, 20 mu by'ukuri urumva ko niyo umuntu afunze nawe ni igihano gikomeye ubutakaye mu by'ukuri yego uzava muri gereza amazemo imyaka 10
kabone niyo waba rwose wagiye mufite 19 yo niyo myaka mike uzaba mufite 34 waratakaye ubu cyaragusize nawe warasigaye mu myumvire yego usigaye ufite wende myumvire ntazi uko imeze nahara baba bari babagororwa yego ariko se urumva ko ari ibazo bikomeye umuntu yakwirinda cyane tugarutse rero no kuri iki kigo muyobora turimo turanagana no ku musozo hari amategeko wenda nubwo ubushakashatsi butaragaragara ariko hasanzwe hari amategeko y'ibihugu ahana ibijyanye n'ihohoterwa mu bihuza gute hari ikintu nari nakubwiye kijyanye n'umuco buri gihugu kigira umuco wacyo ariko ugasanga kenshi ni ibintu bigira ingaruka ku mugore mugenda mubihuza gute mukora gute ya nkuko nabibabwiye hari inama rusange ziba buri mwaka abantu bakaganira uko ikibazo kimeze muri buri gihugu kigatanga amakuru waba uko bihagaze ibirimo gukorwa ibitarakorwa imbogamizi zihari kugira ngo ibitarakorwa bikorwe abantu bakabiganiraho noneho bigahabwa umurongo abantu bagafata ingamba zifatanyirije hamwe ni ukuvuga muri ibi byose hari n'igihe uhohoterwa bamuvana no mu gihugu kimwe niyo mpamvu y'ubu bufatanye bakamujyana mu kindi kugororwa oya waho muhohoteye ashobora kumara kubona bikomeye akamukura mu Rwanda akamujyana muri Tanzania cyangwa akamujyana muri Cote d'Ivoire cyangwa mu kindi gihugu yego niyo mpamvu bufatanye rero bufite akamaro kugira ngo byakurikirana rinashoboke bitewe nanone n'ubundi bwumvikane ibihugu biba bifite ariko kuri iki cyaha usanga rwose ibihugu byose bibyumva kimwe wenda uburyo bwo kubihana no kubishyira mu bikorwa za ngamba bikagenda bitandukana kuko twavuze ko usanga hariho n'ubushake bw'ubuyobozi aribwo buba buri hejuru cyane kugira ngo izi ngamba zose zishyirwe mu bikorwa ariko navuga ko muri rusange kugeza ubu duhana amakuru yuko bihagaze haba hari n'umunyarwanda ufite ibyo bibazo muri ibyo bihugu bikoroha kugira ngo kuko tuba dufite abo tubwira buri gihugu gifite uwo ubishinzwe muri polisi ushinzwe gukurikirana iyi myanzuro yabereye i Kigali ku buryo usanga guhana amakuru biragoranye muri iki gihe ariko biranakorwa yego biranakorwa hari icyo mwari mwambajije kijyanye wenda no gukata imwe mu myanya ndangagitsina y'abadamu cyangwa y'abakobwa mu bindi bihugu bifatwa nk'ihohoterwa ndetse mugejejeho ibintu bicika navuga ko hari n'ikibazo n'umuryango w'abibumbye washyizemo ingufu ntabwo ari aya masezerano gusa yakorewe i Kigali ariko n'umuryango w'abibumbye yashyizemo ingufu kugira ngo ibintu bihagarare babamo gukomeretsa hakabamo ubuzima kutabigiramo ubushake kuri nyirabyo ngo babitangira ngira ngo umwana w'umukobwa akivuka bityo rero nabyo ni ibintu biri mu nshingano z'iki kigo kureba ngo byibura birimo biragabanuka ndumva hari igihugu kimwe sinibuka izina muri uyu kwezi gushize mu mwaka ushize mu kwa 11 cyangwa kwa 12 bafashe ingamba zo kuvuga ngo duhagaritse ibintu byo gukata imyanya ndangabitsina ariko nyine n'urugendo rurakomeje hari aho wumva bamwe babuze abagore kwiga nubwo atari muri Afurika ahandi ngo ntibemerewe kwinjira ahantu nk'aha twicaye abandi ni hamwe na hamwe tutakomeza ubukangurambaga iyo myumvire ikaba yasatira n'abandi bari bamaze kugera aho bagera nkavuga rero ko ni ibyo ngibyo mu kigo dukomeza gukurikirana tukagira ingamba zose twafatira hamwe kugira ngo bigabanuke hano mu gihugu cyacu rero ni uko aho byabaye tugomba kujyayo tugakora inama tukamenya byatewe n'iki kugira ngo ejo bitaba no ku bandi tugahugura inzego zitandukanye kugira ngo nyine habeho kubyirinda tugendeye ku ngero z'ibiba byabaye yego ikindi ni uko nyine tuzikomeza amahugurwa yaba ari ku nzego za polisi n'izindi zishinzwe umutekano mu gihugu cyacu kugira ngo tugire imyumvire imwe kuri iki kibazo tunamve kimwe ingamba ziba zashyizwe kugira ngo zikore yego ikindi ni uko nanone umufatanyabikorwa wacu buriya mukuru ntavuzeho ari minisiteri y'uburinganire n'umuryango niwe ukomeye cyane n'izo ngamba zidufata tuba twaziganiriye kugira ngo zigire
icyo zigeraho yego murakoze cyane ariko tutarasoza yego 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 tubagarukaho twatangiriye yego kuba nicaye ahanyine umuntu abakeneye abazamusimbura yego yego abakobwa rwose bafite ubushobozi bumva nta n'ikibazo gihari babona ko duhari turagera tugeze hafi 25% kw'ijana y'abapolisi bose bagize polisi y'igihugu yego bivuze rero ko turi benshi tugakora nta uradindizwa ngo nuko ari umugore baza tugafatanya kugira ngo n'iki kibazo tukirandure nuko baba bahari baje yego cyane cyane abashaka kujya ari ku mwishyu ry'aba ofisiye gutangira kuri ubwo aba ofisiye wararangije kaminuza bifitemo ubushobozi none hari n'abashaka kwigira mu bapolisi bato barangije amashuri yisumbuye icyo gihe uraza nabwo ugakora ukagenda ukura mu myumvire mu mikorere hariho n'abashobora kwinjira mu mashuri ya polisi tugira amashuri ya kaminuza musanze mu mafakulite atandukanye ku buryo rwose umuntu atavuga ati nabuze uko ninjira muri polisi nabuze uko inzira zose zirahari utasobanukiwe akadusanga tukamubwira murakoze cyane munanyemerere mbashimire cyane afande Teddy Ruyenzi kuba mwaduhaye umwanya wanyu twagiranye ikiganiro kirambuye gikubiyemo ibintu byinshi bijyanye n'inshingano zanyu uburyo mwinjiye muri polisi y'igihugu ndetse unasoza uvuga uti turasaba abakobwa ba joining police reka tugushimire ku mwanya wanyu mwaduhaye kandi twizera ko ikindi gihe cyacyo cyose tuzabakenera tuzababona yego reka namwe mbashimire mwebwe bakunzi ba Women of Impact abakunzi b'ikiganiro cyacu tubabwire ngo ikiganiro cyacu nakagaruka buri gihe tubategura byinshi bitandukanye njye mwari kumwe ndiye dite nibakwenda bifuriza komeza kugira ibihe byiza.